neza ndetse n'umutungo wariyongereye kuko ubu tubari tubaze ibikorwa tukabiha agaciro kabyo tumaze kugera ku bikorwa biri hagati ya miliyoni 500 na miliyoni 600 ikindi nishyura imisoro neza n'ikimenyimenyi maze guhabwa ibikombe inshuro ebyiri by'umusoreshwa mwiza mpabwa mu ntara y'iburengerazuba nyakubahwa perezida wa repubulika ayo mazu nkoreramo ndacyakodesha miliyoni 6 n'ibihumbi 600 ariko mbasha kuyabona ariko ndimo nzamura inyubako nziza igezweho nyakubahwa perezida wa repubulika nimubona akanya muze kuhaterera ijisho ni inzu iteganye neza n'ibiro by'akarere ka Nyamasheke yitegeye ikiyaga cya Kivu izaba nibura ifite inyenyeri enye kandi izaba ibasha gukoresha abakozi batari hasi ya 70 ifite agaciro rero nimara kuzura kasaga miliyari 2 na miliyoni 600 ntabwo byoroshye ariko bizashoboka nyakubahwa perezida wa repubulika kuko muduhora hafi ibyo rero nagezeho mbikesha impanuro za nyakubahwa perezida wa repubulika zagiye zintinyura zigatuma niyemeza gushora imari mpereye kuri ya nguzanyo ntoya ishoboka mbikesha kandi imiyoborere myiza iyo yanyongereye ubumenyi bwo mu gihugu ndetse n'ubwo hanze bigatuma mbasha gutekereza kure kandi byagutse nshaka gusoza nshishikariza abashoramari bari hirya no hino kugira ngo baze bamfashe dushore imari Nyamasheke tuyigire nziza ibereye abayigana ndetse n'abaturage ubwayo ariko nabwo nsoza nyakubahwa perezida wa repubulika iyo nyubako iracyari mu nzira irangira niba byashoboka mwansabira RDB ikantera inkunga kugira ngo ibashe kuzuzura vuba ibyo nari ngiye kukubwira ahubwo ni nyine ni ukugana RDB iryo shoramari wakoze n'ibikorwa bizamuka mujye mwegera inzego zibagira inama kugira ngo mutashore imari nabi bikazabaviramo ingaruka ubufasha babaha bwo ntabwo ari amafaranga gusa ahubwo ni n'inama yo kugira ngo iyo business yawe igende neza murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika abakozi benshi bo muri RDB baransuye kandi inyubako barazishimiye ziri kuri standard ya igishushanyo cya RDB icyo ni igice cya mbere hari n'ikindi kizaza kegereye amazi harimo amazu ya vacances ndetse n'ibikorwa by'ubukerarugendo byerekeranye n'ubuhinzi no kuroba ibyo rero iyo bihari bigenda neza kandi uri gukorana na RDB ni n'ubufasha bundi wenda naho ubunyura ukaba byakorohereza murakoze nyakubahwa perezida ukomeze ubagane ubasobanurire murakoze nyakubahwa perezida turabashimira nyakubahwa perezida wa repubulika muri gahunda nziza dushima cyane mwadushishikarije yo guhuza ubutaka aho duhinga imbuto nziza zatoranyijwe tugahinga imbuto z'indobanure tukagera ku musaruro ushimishije muri urwo rwego rw'ubuhinzi rero hari imbogamizi nahuye nayo aho nangirijwe n'inyamaswa zaturutse muri parike y'igihugu ya Nyungwe zinyonera imyaka y'ibigori izo nyamaswa ni inyamaswa bita inyende zikuraho imyaka yose ariko tubajije uko byagenda batubwira ko izo nyamaswa imyaka zangije zitajya zishyurwa nk'abafite icyo kibazo nyakubahwa perezida wa repubulika ko mwaturenganura kubera ko hari indi nyamaswa iza ari imwe yitwa inkoto ikangiza imyaka y'abaturage yaje ari imwe bakayishyura iyo myaka yangijwe bakayishyura ubundi ibyo nibyo ntabwo imyaka yishyurwa waragiye ugatura iruhande rwa parike bikarenga bikangiza imyaka y'abantu ntabwo nta bantu babishinzwe guhora bishyura iby'inyamaswa zangije ahubwo banakubwira bati mwimuke muve ku ishyamba murebe ahandi mujya naho ku ishyamba aho wegereye inyamaswa nyakubahwa perezida wa repubulika reka nkugire inama ibyo byo umuntu yafasha abantu gusa kubafasha kugira ngo
nabwo ntibyahoraho buri munsi nabwo bagufasha imyaka yangiritse rimwe then ngo inkende zigaruke zangize n'indi myaka ikindi gihe bongere bagaruke bishyure ibyaherera hese ibyo ariko turaza kubwira aba parike ndetse n'abashinzwe iby'ubuhinzi bakorane namwe kugira ngo ashobore kurinda bari turinde park ariko tunarinde n'abaturage nibyo bakora ku buryo burambye ntabwo icyo kibazo cyarangira binyamaswa zonu kishyura zikonu kishyura ziko ntabwo byaherera urumva ko bitazo ariko turaza gushaka uburyo abantu babishinzwe abashinzwe amashyamba za parike n'abashinzwe ubuhinzi bafatanyije namwe kugira ngo turebe uko turinda parike n'izo nyamaswa ariko turinde noneho kurushaho abantu n'ibyo batunze byo kwangirika ibyo turaza nuko bishakira uburyo ariko none uburetse tugiye gushaka uburyo burangiza ibibazo buhoraho bitari ibintu bya rimwe naje hano nk'ubu abari abaturage bafite aho bari bafite abayobozi kiriya kibazo kuki kidakemuka kuki abayobozi atari bo bakorana n'izo nzego zibishinzwe hagashaka uburyo ikibazo gikemuka naho umuturage bazakomeza siragire yiruka ajya hayagera cyo hanyuma turaza kubikurikirana n'izo nzego zindi hajyeho uburyo burambye burangiza ikibazo n'ibibi bya buri gihe nitwagira neza Erasto nkaba ntuye mu kagari ka Nyakabingo umurenge n'uwamacuba karere na Kanyamasheke ndi umugabo ndubatse mfite umudamu n'abana batandatu nkaba ndi umuhinzi wa kawa nyakuba perezida wa repubulika natangiye guhinga ikawa mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatatu ntangirira ku biti 350 kandi nabonaga iwacu bahingaga ikawa mu buryo bwa gakondo mu buryo busanzwe nkabona babonamo umusaruro mukeya ariko jye nigira inama ko mugenzi amaze gutangira guhinga ikawa nzabikora mu buryo bwa kijyambere maze kubitangira ntabwo byatinze nashyizemo imbaraga ariko mbitewe n'inama nyinshi twagiye twakira mwagiye muduha zakaba 350 nakuragamo 530 ariko mu gihe mwakanguriraga abahinzi kongera ikawa kugira ngo dushobore kubagira umumaro mutugira inama muti nibura umuhinzi akwiye kugira ibiti 600 uwo muhinzi azashobora guhangana n'ibihe uko bizaba bihagaze ku isoko nanjye nabishyizemo imbaraga bya biti 600 ndabirenza uyu munsi ntekereza ko mfite ibiti bimaze kugera mu 2,500 navuye ku musaruro ungana n'amafaranga 30,000 uyu munsi ngeze kuri 8,000,000 mu bikorwa nakoze ikawa zamfashije imirimo itandukanye dore ko mwari mumaze kudushyiriraho gahunda y'inganda zitunganya ibitumbwe kandi mbere yaho byari bitugoye cyane usoroma ikawa ugasya ukaronga ukanika byaratuvunaga ugasanga n'abana bacu rimwe na rimwe batitabira amashuri kubera kubashyira muri ya mirimo yo kuvoma gutoba ibishishwa mu ikawa ariko mumaze kudushyiriraho umurongo mwiza wo gukorana n'inganda ziciriritse nanjye nayobotse inganda ntangira kugemura ibitumbwe ku ruganda kandi twibumbira muri koperative kugira ngo dushobore kujya twegeranya umusaruro uyu munsi rero nyakubahwa perezida wa repubulika ndabashimira inama nyinshi mwagiye muduha kugira ngo twiteze imbere ku gihingwa cya kawa uyu munsi nashoboye kurihira abana mfite abana biga hari urangije kaminuza izo ni imbaraga zavuye muri icyo gihingwa cya kawa n'abandi nabo bamwe baracyari muri segonderi undi nawe aracyari muri kaminuza
ndatekereza neza ko nkoresha abakozi bageze muri 15 mu kwezi kandi nkabahemba amafaranga ageze mu 250,000. Aho ntuye nashoboye kwiyubakira inzu yo guturamo n'umuryango wanjye ifite agaciro kare hejuru ya 10,000,000 kandi nshobora kwishyura n'ubukode bw'ubutaka nkabona nabyo bigenda neza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, uyu munsi ntekereza ko igihingwa cya kawa abantu benshi bagikora mu buryo basa nk'aho batagishyiramo imbaraga, ariko ndi mu bantu numva nkwiye gukangurira abantu batuye Nyamasheke cyangwa se muri iki gihugu cy'u Rwanda kugira ngo bitabire gukunda ikawa no kuyihinga, haba mu bwiza haba no mu bwinshi, kuko ni igihingwa cyiza gifite umumaro. Njye nkunze kunywa ikawa kenshi nimugoroba nicaye mu rugo, ariko ndakangurira n'abahinzi cyangwa abantu batuye Nyamasheke n'abatuye muri iki gihugu kujya banywa ikawa. Ikawa ni ikinyobwa cyiza, urakinywa ukumva uraruhutse, ukumva umubiri umeze neza. Nkaba nkangurira rero abantu mwese kugira ngo mukunde ikawa, kuyihinga no kuyinywa. Ni byiza, ubwo buhamya burafashije rwose, ni bwiza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nkaba nifuza ko kubera ko nabonye ikawa ari igihingwa cyiza, mwadushyiriraho umurongo mwiza abaturage cyangwa se abahinzi bahinga kawa mu gihe cy'umuganura, tukajya dukangurirwa cyangwa se abantu bagakangurirwa ko no kunywa ikawa ari ngombwa, bakayikunda kuko bategeza kunyobwa n'abazungu. Ni byiza ko utanze urugero ryo kwemeza ubwire n'abandi igihe cyose. Urakoze cyane. Nitwa Muhizi Anatole, nkaba ndi inkeragutabara, nkaba narasezerewe muri 1997. Ikibazo mfite ngifitanye na Beneri n'ikigo cy'ubutaka. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, naguze inzu mu mwaka w'2015, nyigurira imbere ya noteri w'umurenge wa Runda mu karere ka Kamonyi. Inzu naguze nari yari ifite ibyangombwa byose, ndetse bampa n'igipapuro cya RDB ko atari ingwate, ndetse n'ikigo cy'ubutaka noteri wabanyemerera kugura ko nta kibazo inzu yari ifite. Nyuma ibyangombwa bijya muri imitasiyo, abo twaguze kuko ngo yakoraga muri Beneri ngo nuko ngo yiba Beneri. No Beneri irangije ibuza ikigo cy'ubutaka kumpa ibyangombwa. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, kuva 2015 mba muzu ntabwo mpumvise ngo Beneri ibuza ikigo cy'ubutaka kumpa ibyangombwa ngo naguze n'uwo muntu ari umukozi wabo yarabibye. We yari umukozi wa Beneri gusa. Wa Beneri witwa Rutagengwa Jarewe. We arabiba ngende, ariko naraguze mfite n'impapuro za RDB ko inzu atari ingwate, ngurira muri leta nyine nk'uko babidusaba. Birumvikana. Yego. Hanyuma ngo Beneri ibuze ikigo cy'ubutaka kumpa ibyangombwa. Kuva 2015 Nyakubahwa Perezida amaze gutanga amafaranga arutayo naguze inzu. Beneri ariko ijya muri kubuza abantu ijya mu kigo cy'ubutaka gute? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, n'ikibazo mwaragikemuye Musanze mu gihe uwitwaga Dr. Rivera aravuga ngo iminsi itatu inzira aba yatwanditseho. Nyakubahwa Perezida, kuva icyo gihe na n'ubu nkaba nabasabaga ko rimwe mwanyemurira ikibazo, kuko n'ubundi abo kuva icyo gihe n'ubu ntabwo byakozwe. Mumpa Nyakubahwa Perezida, barushwa imbaraga na Beneri baragenda, ahubwo bakambwira ngo ninjye gusenga ukagira ngo umuntu udasenga akwiye gutwarwa ibye. Ukubwira rinde abayobozi bose ho mpuye nayo yumva ibibazo byanjye akumva.